Sister, biteze? Byiza. Tegereje taxi se? Oya. Hari umuntu utegereje se? Oya. Ni- Aha, wambaye inkweto nziza. Inkweto se? Nawe uri mwiza. Merci. Useka neza, ni ukuri pe. Okay. None se njye banyita Kanga. Okay, ntanjye nitwa Queen. Witwa? Nitwa Queen. Ya nama rwose irabaye, ni iyi ngiyi: umwami ahuye n'umwamikazi. Okay, ni byiza cyane, ntacyo bitwaye nyine. Twari duhuye ngenda, ariko se nta kundi kuntu twazongera kuvuga? Sha, tuzabonana, nta kibazo. Ahubwo se ufite telefone? Genda, ayifite. Ubu ntacyo, zana nk'inimero. Mpamagara. Ndaguhamagara. Mpamagara. Sha, byihorere, bituma umuntu ananuka ni byinshi. Ubu ndeba rwose nataye ibiro. Ubu warananutse. Sha, ntananutse n'umubiri, ariko burya n'umutima wananuka. Neza, ubu wananutse hese? Ngiye kumbona ahubwo biri kwiyongera. Gusa ubu hari ubushobozi wagira ngo winjire mu mutima wanjye, byibuze wigira nk'umujura. Kanga. Kubera iki se? Kubera Kanga, iki? kutampamagara. Kambwira. Ninde? Nari ngiye kuguhamagara ariko. Ntabajije ngo ubu hashize isaha zingahe nkwaye nimero yanjye? Ese iki cyasama cyaduteye ni icyaha? Uvuze ngo? Ni wowe mbwira. Reba mbega ukuntu umeze nk'igitambaro cyabuze aho cyerekeza, nta n'urusoni. Ubundi wowe uba wivanga mu biganiro by'abantu bakundana nkande? Bakundana? Umva, ntiwongere kumbwira gutyo, naguhombanye. Niko wowe mbwira, kuki utigeze umbwira uyu muntu? Uvuze ngo? Ntiwongere kumbwira gutyo, hasi hawe. Umva, mfashe iki gikapu hano. Ugiye kurwana se? Dina, iruka, iruka! Wamushenzi wamuginga, hagarara hano wamushenzi. Ubundi kutampamagaye wowe? Nari ngiye kuguhamagara ariko. Wari ugiye kumpamagara? Okay, none ntumpamagara. Phone na phone ngiye nahamagara. Mpamagara nyine. Allo? Allo? Oui, ninde tuvugana? Ni Kanga muvugana. Uri hehe se? Ndi iruhande rwawe. Waje ukansura se? Ndi hano, turi kumwe. Sawa. Urashonje? Mbere nari nshonje, ariko ubu ngubu sinzi. Ubwo urashonje, ntacyo tugiye kurya. Ntabwo nshonje. Seka. Chéri, waje kumva. Ninde wakurangiye hano? Si wazamutse Wakigiye hino, rero nanjyana. Twe ninde wakurangiye hano? Ntuje ngo unansuhuze, nta muntu wandangiye nahamenye. Ese umva nari kuhayoberwa? Biriya ni ibiki? Ibihe? Biriya nakubona hariya. Sena ntugasetse neza, biriya se nibyo uri kumbaza? Iriya ni imyenda n'ibintu byanjye byose nabijanyije kubaha. Uje? Ngo tubane. Queen, umbabarire kuba naragusabye nimero yawe no kuba narakurebye ni amakosa nakoze, ariko Queen, ibi bintu ugiye kunkorera ni ukuri ntabwo nari nabyiteguye. Sibyo, mbabarira pe. Ahubwo se be ushobora kuza ugafungura. Umbabarire pe, ariko byose birangirira ahangaha. Kuzana ibintu byose ukabizana hano. Warangije nyine, warangije basi, sibyo? Noneho rero reka nkubwire ntakwegereye, sibyo chéri wanjye rwose, kanga nkunda cyane, sibyo? Ibi ndi kukubwira nta n'ubundi no kugusaba, urumva? Ahubwo mbere y'uko nyine mfata ayo magufwa yawe, urumva, nkayavunavuna nkayakatisha ku gapipi kawe, uragenda ukingure. Nyine Queen, nyine ntabwo ibyo ngibyo nivugiraga, ariko nanone byo gufungura nyine. Nyine iki? Ndumva wareba ukundi kuntu. Ibyo navuze wabyumvishe? Nkuvunagure se cyangwa urafungura? Wowe ikibazo uri kumbwira ufite ni icyo kuba n'icyo ngicyo. Wowe wahuye n'umukobwa, ubwo uhita wumva ni ikibazo? Ni ikibazo gikomeye cyane kuko Gutya. yazanye ibintu bye byose abishyira iwanjye, kandi ntabwo nari nabyiteguye pe, ntabwo nari nabyiteguye. Warongoye? Woje, ntabwo ari ukurongora. Umva muvandimwe, ikintu ahubwo nshaka kugufasha, nicyo kintu cyari gitumye ndikubwira. Wowe nshaka kuza ukigira nyir'inzu, urumva, ukigira nyir'inzu, ukaza ufite umujinya mwinshi cyane, ukamfasha umukobwa ukamusohora. Uko uri buze kose, waza wambaye ubusa, waza wambaye iki, upfa kuza wisize insenda ukadusohora kugira ngo nyine. Baretse, ni mwiza? Bro, ikibazo ntabwo ari icy'ubwiza, sibyo? Wowe niba ari mwiza, ni mwiza pe, ni mwiza, ni mwiza, ariko rero umva cyo ndi kugusaba, wigenderera kuri icyo. Nshaka kuza wigize nyir'inzu ukadusohora mu nzu, kuko umukobwa simushaka, ntabwo mbyiteguye, ntabwo mbyiteguye bro. Okay, gutya ntunyizeye wowe, urumva? Genda. Genda, genda kuza inyuma gutya, arahita kuvira mu nzu. Ngaho ngwino, ngwino uhite umubwira. We genda, mukobwa mwiza wowe, kanze shu. Mbwira, uranyishyura ryari? Nyine ngiye kukwishyura ejo buri. Ni ukuhora umbwira wewe, ni ukuhora umbwira inzu yanjye, chambrette imwe wigize lodge, inzu y'umuryango, umugore, bene wanyu, bashiki bawe. Uriya ni sister wanjye, nta kintu. Ukuri ngiye kukwishyura muri Nyishura. iyi minsi. Nyishura. Urabizi none uhita upakira ibintu byawe byose byose, uhita umvira mu nzu none, nta n'ibindi bintu byinshi tuvugana. Umva kanga, ndarambiwe. Se chéri, niba ndi kumva ni iki? Queen, Uyu ni nyir'inzu rwose, araje ngo mwishyure amafaranga ye, yagize umujinya rwose ngo uri n'aha ngaha. Ni ukuri rwose ari gushaka ko tugenda tumubwira mu nzu yiwe. Mugende. Mva, mugende, mva nona. Ashaka ko tumubwira mu nzu pe. Uyu ni landlord. Uyu niwe nyir'inzu. Inzu yanjye murayifashe. Yaraye aha. Ariko binashaka ko twimuka tukamuvira mu nzu. Yaraye. Niba ntacyo, reka mubasi muvugishe, numva ko ntabyumva. N'ubuvugisha nta nubwo ari bubyumve, nta nubwo ari bubyumve. Mumanitse Ntabwo akeneye nkamwivugishiriza kubyumva. nyine. Muvugane ariko. Nyine landlord, urabona nyine nta nubwo nyine nubwo tugishakana nyine ntabwo turabona amafaranga, urumva? Rero ntabwo wakwihangana nyine tukazaba tuyashaka nyine tukayaguha. We ntabwo nabasohora. Rero gutya ukuntu uri kumfata, ndumva. Uba wikirwa umwinginga n'ubundi. Bibi. Rwose. Waretse waretse nkamwibwirira. Ntabwo ari bubyemere, ni umugome. Ntabwo nabasohora, urumva? Kanga mujye mu nzu, mubemo rwose, nta kibazo, ku buryo nzajya nza nyine Urabyemeye? Nkahita Urabyemeye nyine? Ku buryo nzajya nza nkahita mubona. Erega umugabo mwiza ntabwo ari Uko kuntu rero uri kunkoraho birimo birava hariya mu mitsi, bizamuka mbyumva gake gake. Umva, ubuntu bwose nari mfite buza buvuga buti: "Umva, mube mu Natwe nzu." n'umugabo mwiza wabeshe, ari kubeshya, nta nubwo waza kudusohora. Ntabwo nababeshya. Noneho mugende mubemo neza mwishimye, na romantique, hambo. Noneho umva kanga we, noneho mugende muryoherwe, muryoherwe rwose. Yego chéri, wabyumvise ko byemeye? Ntabwo nabasohora rwose. Ino nzu mubemo, umva, ndayiguhaye. Umva, ku buryo nzajya nza Niwumva. nkahagusanga. Umva kanga, umva, mwenjoyinge. Urakoze randi. Mwenjoyinge. Nta kibazo, turabyuka tugenda, nta Ariko se kibazo. murabyuka mugenda? Oya, turabyuka oya, mugenda kandi umva. ayimpaye. Kanga, nta umva, kuva uri kumwe n'uyu mukobwa mwiza nta mpamvu yo kugenda. Mwebwe mwenjoyinge, sibyo? Randi, urakoze. Sawa. Ubundi nkawe ubundi Yego. Gusunikira ubundi wabaye gute? Hagarara hano ubundi, igihe nawe umaze no kunyobera, ubundi wabaye gute? Urabona ko yaje yisaza. Yisaza iki se? Yisaza iki ko uri kumubeshyera? Ese arishajije aka kanya ahita? Ahubwo mva nkubwire ibintu tugomba gukora ubu nonaha. Tugomba gushaka uburyo tumwica. Tumwica? None urabona uriya mugabo tutamwishe, urabona atazajya yirirwa ahangaha? Icyo ntabwo ari cyo gisubizo rwose. Waje.